Mujina chatu na gata andatu. Hawa yeho, mwami jihanga jimateka yu kwa anda. Yitu kwa Garuganzo, wakabi ndori. Awanya mateka wa garagazako, yini ngoma. Kufa mwaka yiju mchumwa gana tanu, na chumi, kujiza mwaka yiju mwaka gana tanu, na mwena na gata tu. Akawayara koze, wikoko jinda shichirwa, harimo, mkwa wakula jihugu, efa shishumuni ngoboze, zitu kwa kaa ibisumizi, linga mwaruko. Agata ho, harumami wewa mwuzi njiriji, yungasa kumunyaga, ahitana mwifugana, yitu kwa kaa tina njihuga, teleko Ruganzu, harakazina, bamu itaga mwagamba, bamu itaga, chambra na machifu kanyi wakara, chikifugana wanyagungo. Waki wazango, ese ni kuwerichi Ruganzu mwagamba yunga mwagamba. Nami w'umunyabungo ndetse ikaza kurangira amucuze inkumbi akamumurikira abakurambere. Iyi nkuru ushaka kuyimenya byimbitse, hari umwe mu basirikare baba barasigaye mu ngabo z'ubwami bazi amateka, bazi imva n'imvano y'iyi nkuru n'impamvu Ruganzu Ndori yivuganye inzibura nyibuka. Uyu asanzwe aganiriza abana inkuru ndetse akunda kubwira abantu inkuru iyi yanganye Ruganzu wa kabiri Ndori, dore ko ari umwami mu bami ba mbere babashije kwivugana ababisha. Harya muyibuka babashije kwagarukije? Kwagarukije rero nimba muyibuka. Ruganzu Ndori agikubuka impanga yasesekaye Rwanda, agisesekaye Rwanda. Noneho rero ku rubyaje kugira umwami w'Ubunyabungo, kubera ko yari yaranyaze ubwami bwawe, yahise akwirwishwa. Abura ikintu yakora, abura ikintu yavuga, arareba arashoberwa, aravuga ati bancuze inkumbi, kuko kera ntago bakoreshaga za mvugo z'ubu. Gucura inkumbi ni ukwivugana umuntu, ni nko kumwica. Nuko ajya hari aratekereza handi mu muhezo yakundaga kuba ari, dore ni hari inyuma naho mwaze mpabageze naho muharebe rwose hano yakundaga kuba ari, dore yakundaga kuza rwose akajya mu muhezo ahanga. Nuko mubona nyine haje kumera utuntu tutwatsi, nuko arebye yakwibushwaro niko guhamagaza umutasi. Yari afite ingabo zikomeye, nawe ingabo zikomeye byatari. Hari uwo yari afite rwose witwaga Rwema rwa Kanyabungo, uwo yari ingabo ikomeye, niwe yahise atuma aragenda avuga ati genda uzane umutasi. Nuko umutasi aramumuzaniye, arangije umutasi abaramutumye ati mutasi wanjye nizere, ati genda i Rwanda numvishe ngo umuhungu wa Ndori wa kabiri Cyamatare, kuko umwami se wa Ruganzu yitwaga Ndori wa kabiri Cyamatare. Nuko aramubwira ati urabizi ko twivuganye se, genda undebere ko uwo muhungu we nawe yaba akiri muzima, nawe tuzarukuru tumwivugane. Sibyo ko nta nubwo byari gushoboka, kuko Ruganzu yari umunyembaraga afite n'ubwenge bwinshi. Nuko mutasi umwami aravuga ati genda mutasi wanjye nkuhaye n'umugisha, kuko kera rwose batangaga n'imigisha, abami ba kera bari bakomeye bari banakazi. Nuko mutasi aba
agiye nanjye rero niko kuvuga ati nzayambaganira amateka bana b'i Rwanda muzakure mukunda amateka ariko ngihaye n'akantu nashakaga kukubaza kambaze rwose nta kibazo kera nuko mwiyogosheshaga cyane rwose kandi urakoze kumbaza kukantu kera kubw'abami bakundaga kwiyogoshesha gutya abami bakundaga kwiyogoshesha amasunzu nayo nzayabereka nzabazanira n'amafoto y'abami nayo muyarebe n'ukuntu baba bagafite ibisunzu byiza biyogoshe bimeze neza rwose bimeze fresh ubundi muri make uko tubimenyereye noneho rero mureke dutahe nzongera mbaganirire ukuntu umutasi w'ibunyabungo yageze i Rwanda bikamukindikira naho ubutaha rwose bwamureke dutahe kandi ndabakunda cyane kureba kuko rwose umwami yarambwiye ngo ukene na mahoro subgora na mahoro rwose na mahoro ndakeka na mahoro rwose
ahubwo bibaye byiza waza rwose ukamwitaba ukumva ikintu rwose yaba gushakira yego yego reka tunyaruke nite umwami nyumvi amakuru ashaka kumbwira yari rwose banguka turaswe yo yarambwa ati ndaswe yo rwose yarambwa ngo ndaswe yo yego yego tugere Mwami wanje nari muzanye. Nari mitumye nyagasani kuvuga ngo nanshaka. Mwami wanje. Mwami yabagye. Mwami basinze amanga. Atsinda buri wese zashaka azahangara umunyabwo tamurahira umva nyagasani dai imbere y'abakuru mbere tamuca umutwe umurikire abakuru mbere mu murikire na sokuru wacu kanyabwo ruko mena kanyarwanda ndakumva nyagasani watsinze amahanga urahangara urayanzanira utuma nivugana ndahera kacyo ibyo nyagasani ndavuga ngo Hari umubisha tugendere. Hari inkuru numvise. Iyo nkuru yandiye mu matwi. Ariko sha, gusoronyura sha, gusoronyura. Hari umubisha dufite. Umubisha rero niyo tutse mwami nyagasani kora. Numubisha numvise, numvise ngo umuhungu wa ndera ukabya mate. Rero. Ukwe. Ukwe rwari intare. Yego nyagasani ndabumva. Ukwe rwanzaniye ababisha. Unzanire ugende umenyere amakuru umenyere neza yego nyagasani karagwanje aravuga ukuri naho ubundi akinga kashobotse ndashaka ko yego nyagasani ndabumva urabizi nkunda ndabumva yarashira yobora nyagasani ndabaza ndabuze ndashaka ko ukiduka ngiye uje ha ka kumika gacha na nyasi kirwanda kutirwanda aga ina kubiti umwami ngo kubita hari bizeka kendo debere ku umuhungu we niba jimwe kuka nuka basi ndiyumva nyagasani ndabikora kanje kandi no ndivuga maji nyagasani wo abizi tubu ryanje umugani wa nyagasani ndikubita babisha bizatumendesha ndikushaka ngo ni mumare kimere ye yimbaka ni imbere y'abanya nyagasani ibyo ni byo nyagasani aho nabikita kuya kandi muzahere muzahere nyagasani sinza kubimwaza yaswe waya mugisha genda Rero mwana mwe ndabizi yuko kudu bintu by'amateka muze tugende nje kubereka ahantu umwami Ruganzu Ndori aje kumukimahanga ahantu yakundaga kuba yicaye rwose ewana atuje ari kumwe n'ingabo ze bari kuganira uko batagura igihugu wundi bari kubaga bari mu mishinga myiza yuko ibintu rwose bitanga mwana mwe dore ahangaha Aha mureba hangaha. Dore rwose ngiyi rwose yigi yari nebe. Yaro ganze ndo. Rwose yakunda kwicarira aha. Yara afite umugaragu. Bitaga rumashana bizira babisha. Niwe mugaragu yizeraga kandi. Ewana yararwanaga. Aha ari mujanye hose bagatsinda urugamba. Yakunda kuba yicariye hariya. None none arundi. Mugabo umwe yarafite ibwo rumu warumwiruke wajya mukundaga kurenza abandi bose ikintu yakoraga
cyabi cyagiye gukora cyabi cyashaka kumenya nta wundi muntu yabazaga niwe yaganirizaga akamubaza umwiriwe nawe rwose mu bibiri imfura y'u Rwanda kamusubiza buri kimwe akikubuka yari mahanga ahantu yari yarahungiye bita ikaragwe rwose yaraje ajyaha aricara haraza dore yitegereje biriya bisagara byose na hariya hari na harahandi hose twanyuze hose mwahabonye rwose arareba asanga inka zaracitse asanga abaturage barenda kwicwa n'inzara babona rwose byari ibintu biteye ubwoba binababasha nukarangije nyine niko guhamagaza wa mwiriwe nababwiraga aramuhamagara ngo azamuganirire amubaze ukuntu nyine ibintu bimeze hari n'ukuntu bakisubiza ubwami bwabo kuko ajya guhunga yagiye barabafatiye ubwami barabujyanye umwami wari warabujyanye uwo mwami niwe nshaka kuzajya kubereka ahantu yakundaga nayo kuba ari n'ingabo ze no mu bwami bwe naho tukatembera nkababwira n'amakuru yaho uwo mwami nzamubabwira twahageze mureke noneho twebwe twitahire tuzajya rwose ikindi gihe ndabizi ko mukunda amateka kandi ni byiza mugomba no kuyamenya mureke rwose tutahe ko mbona umwiri wanjye natumye yata inzara ubu mu nzira ni amahoro cyagenze bitera ntibishoboka ntibishoboka kujya kubona atinze kandi najyaga mutuma akaraswayo ubu nta mahoro ariko ndabona aje rwose reka dasanga nivugisha reka nsigaho nta mwami mvugisha nawe n'ibizazane mutana ababisha banzitirira nzira asaje kubona nabivuganye nyagasani noneho rero urabizi so yari inyamibwa akaba n'igikaka rwose akaba igikaka cy'abakurambere ikintu rwose nshaka nari nanagutumira ijoro rwose ahore ku ngoma nashakaga yuko hari ikintu tuganiraho rwose yego nyagasani kuko urabizi urumwizwe kuri njyewe nta kintu nakora na kimwe nakubwiye yego nyagasani urabona nibwo tugikubuka imahanga nyagasani rwose ntituriyubaka kandi nta nubwo turiye turagira ariko ndashaka ko twaganira ukuntu twakisubiza ubwami bwacu urabona ababutunyaze bari hanze hano rwose baridegembya kandi jya bindya mu mutwe rwose birankora ubusura kandi abakurambere bacu ntabwo babyemera urabona amata abateze neza haragiye hari n'inka zaracitse rwose iwacu twabigenza dute nyagasani nyagora ku ngoma uri rutabashwa uri umwami wacu nzakukorera paka ubuzima bwanjye hari n'ubwo bakira ku ngoyi rwose nzaguha iruhande cyane rwose ariko nyagasani uriya munyabungo uriya munyarwango ni tiba yebuga ntabwo twamuhangarira duhanga mu ahubwo nyagasani buri dukeneye kubanza tukitonda naho ubundi ni uko twatoza ingabo zacu zigakomera tukareba ku buryo twahangara tiba yebuga ariko nyagasani uteze yombi ntabwo rwose nari umutima wo kuvuguruza ariko buriya nta kuntu twakohereza umutasi akadutatira ndetse ko yatuburanye ubuga yamudushyira ahagaragara naho ubundi tukamutira tumuzi tukamuta umutwe uvuze neza rwose niyo mpamvu uri inyamibwa natoranyije mu bandi
Yego nyagasani. Nandi cyo kintu nagitekerezaga. Yego nyagasani. Ahubwo kuri tujye kubigenza none. Ugiye kurambika inda kumuyaga. Yego nyagasani. Ugende umbwirire umwe muri babahungu babatasi nizera cyane nabo. Yego nyagasani. Rwose ndabizi nzamutumana na mushiki we. Yego nyagasani. Kugira ngo rwose bazadushyire hasi uriya munyagwa w'umutindi. Sibura nyebo. Yego nyagasani, umwanzira uruzi ko nanguru ntuka. Rwose natanga ubuzima bwanjye ariko tukamwivuga. Ndashaka ko rwose uraswayo. Reka ndaseyo. Ukagenda umunzanire ugize vubana bwangu, vubana bwangu. Kuko ndashaka kwisubiza ingoma yacu. Yego nyagasani, kandi gahoro singoma. Yego rwose. Iki gisagara cyacu ababisha baracyangije kicyurwa n'umwami Ndahiro wa gatatu kwa Cyamatare cyari kimeze neza pe dufite ibisagara bitoshye nka mu rwuri bitumeze neza ako ndabona byararangiye cyarangiye sinzi ko tuzongera tukabigenza. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Sibye ko nange umunsi ndutorotse mpame yarandaye kungoye eh yaragutaye kungoye hanaye kungoye pe usibye ko nange warudutse warudutse nagize gutya mpame bihatye nagize bihiranzira deko naturukaga rwose iyo bigwa mpame mugiraho rwose niyongeje iminota nuko ariko ankundira mu imfura mpame wacu n'imfura n'imfura umwami wacu nuko nyimara guhera kera yahoze ari imfura n'ubona nta cyatuma atari imfura kwa 12 rero ngaho yego kore tuganira dore rahora nako urabona uburyo urankuzirira ngo nitsira nyibuga uburyo atugira ubuganza bwa sinabibona pe ubuganza bwa ari ubugara zimye ubuganza bwa he ndeba okambi ibyo nabone nta rwose nakamo ariko kandi usanze ndi kwitegereza ndeba abone isagara byaro mwami kandi yari yarisize rimeze neza dufite inka zirisha mu rwuri ariko urwuri rwacu rwari mu rwose ndi kuri ahantu tuzaturagira inka zacu ikibazo pe rero agataho naryo herwa ni nkuru nkibagirwa ako mwami yantu noneho mfa ko nacitse urunguru yankira ku ngwenda kako yakurayo naho ubundi kabiri mu rugo rw'umugabo uzababanga yo mwami agiye kukubwira wenda wasanga hari n'ibindi ashaka kukubwira ntabwo wamenya cyo rwose cyambire uze tujye kureba umwami oya reka turambike inda ku munyaga tugereye kureba umwami rwose naho ubundi nsibura nyebuka oya tugomba kunangurunuka nanje nuko kuko yanyiciye umwami nakundaga nakundaga n'umutima wanjye namukunda pe ari iho rero ya mwiho tuzamuvugana izatunda ariko n'ibizahe ntabwo izahe naho ubundi umasha ruzira buri urabizi ko twahoze turi nkora mutima twahoze turi nkora mutima inyankura tuwutwaye nta kumurikira umwami kuri imfura nta cyahindutse ndaca umuco Я не могу сказать, что я не могу сказать. Ratif, ты сенгур. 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 Ты сен
What's up, Maniga? Turabakunda cyane. Yego. Kwereka abakinnyi ba filime zikunzwe cyane nka Ruganzu. Rero kugira ngo rero tubamenyeshe ibihangano byacu ko turi abahanzi bahanga ibintu byinshi. Cyane rwose. Keneye kudukurikira TikTok, kandika Ruganzu Group. Ruganzu Group. YouTube. Naho wayahadusanga wanditsemo Ruganzu Group. Ya. Kandi nkunganyo. Reba subscribe and shares kabisa zamudufashije cyane kandi mukomeze mudukurikirane kuko tubafite byinshi byiza turabakunda cyane cyane. WhatsApp, WhatsApp.